bakunzi ba Rwanda Rugari TV ndabasuhuje aho muri hose mugira amahoro y'Imana n'imigisha yayo ni Asumani Niyonambaza ndabashimiye ndabashimira umunsi ku wundi mwebwe mukomeje gukora subscribe like share na comment ubu ni ubutumwa ngiye kubagezaho bugenewe abahoze mu ngabo z'u Rwanda bitwa ba XFAR abasaza aba mubona kuri Zoom ku mbuga nkoranyambaga kuri za YouTube ubutumwa bufite aho buhuriye n'ubwo bagejejweho mu itangazo rya FPR Inkotanyi hagati y'itariki ya 7 n'iya 15 z'ukwa 4 1994 bababwira bati ingabo z'u Rwanda basirikari bajandarume ni mwitandukanye n'ibyo murimo iryo tangazo rirahari aba bose mbwira bararifite guhera kuri Muzehe General de Brigade BM Emmanuel Habyarimana aba ba Jacques Kanyamibwa bagizwe ingaruzwa muheto z'abatekamutwe z'ibisambo by'abasivili bikuriwe na Thomas Nahimana igisambo gikuru basaga utabo ngabo bameze nk'aka kanyoni karitse ku nzira bavugaga ati nzapfa nzagira simbizi banyarwanda kazi banyarwanda mwabasaza mwe n'abanyarwanda rwose ubu butumwa babwumve ariko ni mwe bugenewe XFAR mwebwe mwagizwe ngo ba generali kuri Zoom wowe muzehe generali de brigade BM Emmanuel Habyarimana ubusubisa aho ngaho ibintu murimo nimushaka mubireke kubera ko umunyarwanda abivuze neza muri abanyarwanda murabizi ngo akaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara birasobanura ngo ibyo mutashoboye mukiri batoya muri 90 uyu munsi mukaba mwirirwa muvuga ya ndongo musakuza kuri za YouTube ako mwabigeraho murimo mukonda konda mushaje muri myaka 80 irenga cyangwa ikabakaba ibyo mutashoboye hano mu Rwanda n'abandi mwitaga ibitiritiri tuntu turaho dufite amatwa atendera dufite imirizo ariko bikarangira babakubise inshuro kubera ko bari bafite impamvu reka mbanze mbabwire ngo mwatsinzwe byari ngombwa kubera impamvu zikurikira iya mbere XFAR ingabo za Habyarimana mwari babajiye ntabwo mwigeze mu Rwanda mwitwaga abasirikari gusa ariko bari aho ngaho babatesi bavuna umuheha bakongezwa undi mwari abizina gusa ntabwo mwari mwarigeze mu Rwanda niyo mpamvu inkotanyi zabatsinze kuko zari zimenyereye urugamba zari zimenyereye intambara mwari abasirikari bo muri teori mwari mufite igisirikari muri teori gusa ariko pratique c'était zero icya kabiri mwari abasirikari b'umuntu bagendera kuri ideoloji y'umuntu abasirikari ba Habyarimana icya gatatu nicaga abantu icya kane rurangiza mwishora mu kurimbura abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi mukora jenoside murabica ntabwo mwari gutsinda ntacyo mwarwaniraga
ariko mwari gutsindirira ntambo ari muri 90 mukwiye kwicecekera gusa ubu ni ubutumwa nabageneye ndababona barababona nkuko nanjye mumbona ndi umusirikari nubwo nari muto w'icyo gihe ariko nababwiye baba mwebwe nabo bandi ibyo bisambo abo batekamutwe abo besukora abo batubuzi bayobejwe bayobanye n'ubacyo wowe buhumye na Thomas Nahimana ababwiye ngo nzabanyomoza uyu munsi Habyarimana Emmanuel uri mu Busuwisi Jacques Kanyamibwa ari mu Bufaransa I Paris hafi hari ahurira na kiriya gisambo Thomas Nahimana saga utari mu Nigeria ameze nka ka kanyoni karitse ku nzira kavuga ati nzapfa nzakira simbizi ariko ngo yabagize ba general mpfuye nabi kabisa mushaje nabi rwose kweli generali be Emmanuel Habyarimana brigadier general narakubwiye uriyamba nkureba nawe urandeba abaye ingaruzwa muheto z'abasivile agamije inyungu zabo bibisambo banyacyangugu none uyu munsi rero reka sinakubwira Tshisekedi agiye kuboherereza indege ihere nibajije niba ari mu wundi mujyi aho indege izaterisa sinzi aho ariho ifata umusaza nkawe Emmanuel Habyarimana iguruke igwe I Paris nishyiremo Kanyamibwa ngirwa generali ariko ubwo hagati aho wowe Bunahimana mu minsi mike araba kugize mareshari cyangwa generali furu ubwo ndavuga wowe Emmanuel Habyarimana hanyuma ikomeze rero yaterise Niamey muri Nigeri ubwo arimo aratanga amafaranga ndavuga Tshisekedi wa Congo uriya na utazi yava niyaja wirwa tukana gusa akumva ko gupima ibiro 200 bihagije nuko indege ifate sagahutu amafaranga arimo aratangwa turabizi Tshisekedi nayo atangiye rwose turage bara munani ariko reka sinakubwira umutungo amafaranga yakabaye akoresha ngo abateze imbere abavane muri nyakatsa bubakira ibikorwa remezo abazamure ahubwo mu buginga muri politiki y'ubujiji kubera ko atazi yava niyaja arimo arajya kuyashora reka turabimenye nkuko barimo aratereta nyine kugira ngo indege izagwe Niamey bashyiremo sagahutu musaza hanyuma ize igwe igoma cyangwa Kinshasa nuko rero mworganiza urugamba mworganiza intambara abahuze na FDLR nuko mwitegure rwose ka kandi mwaburiye mwisiza mukaboneye mwisakara ntabwo bibaho muraruta kandi sino kuruta gusa muraruta nabi ahubwo muraguwe yaba byashobokaga ngo iyaba bitari ikinamico Tshisekedi ngo abigire vuba Antoine Tshisekedi Tshilombo Felix agire vuba bazane hanyuma abahuriza aho ngaho niba ari Rubumbashi niba ari Mbujimayi niba ari Kinshasa hanyuma
wenda indege ayohereze muyigendemo igwe hari ya Bujumbura ubundi mukuri deployment yaba byakundaga yaba mwagiraga vuba ubutumwa na ubageneye kugira ngo mbagire inama ebyiri gusa mwabaye ibigwari mwaratsinzwe babandi babatsinze inkotanyi ziracyahari murashaje yewe nabo bana banyu n'abuzukuru banyu niba bya bindi ari byo mwakomeje kubapakiramo kandi ni nako kuri nabo bararota muratuma barota kandi barota nabi za nkotanyi babandi mwateshaga agaciro ubuzarakomeye none ntabwo zikiri za zindi ubu ni RDF ni ingabo z'u Rwanda muzagerageze ngaho nimugerageze uwanjye ndamuhana yananira nkamubeshya ngo jya ku ngoma wime narababwiye ngo ubyumve ubyumve muzehe muzehe General de Brigade BM Emmanuel Habyarimana ubushize nakubwiye iyo ubona umuntu nka Colonel BM mugenzi wawe mwiganye muri Ecole de Guerre hari mu Bubiligi uyu munsi atavuga kandi mwarajyanye mwaranyuze nji yapanya hari igatuna imyaka bishize ari 24 uyu munsi akaba yicecekeye ntacyo bikubwira waguye mu mutego ushize nabikubwiye nubura cyaziritse sinaye do brigade B Emmanuel Habyarimana ni wembwira baragucuruje birarangiye bati nawe ngaho gerageza ucuruze bacuruje uriya mwishobere ngo nisaga buto inosa kanyamibwa usiga guti nkonda ndamubonye ejo bundi ngo bari Washington ngo bari ngo muri convention ngo bari mu bintu by'uguteka mutwe biraho bigamije kwinjiriza kirya gisambo Thomas Nahimana amafaranga gusa murababaje bayi bisifari mwe murababaje kweri kweri ingaruzwa muheto z'abaginga b'abasiviri kweri barabagaraguza gati habaye ibintu biri aho ngaho General fubaje bugugu ti YouTube ndebe ko bwacya ubwo butumwa abanyarwanda n'abanyarwandakazi abakunzi ba Rwanda Rwari TV abakurikira Rwanda Rwari TV reka mbabwire ibi bintu urimo General de Brigade toujours cyane ko iki cyo ndakivuga nta gutukana nubwo upfobye nzabigaruka ko upfobye ariko ntutukana uvuga babantu ariko wavuze ibigwi by'inkotanyi cyane pe wavuze ibigwi by'inkotanyi uvuga ubugwari bwawe n'abagenzi bawe ba Xfar na Habyarimana wagufunze Habyarimana bive nari bimvu ubugwari bwanyu waraguvuze kandi byo birumvikana warabivuze ye nubura cyabivuga uti intambara kwanza wowe urashaje ariko
ariko wasaza wagira sinabura kugenera ubutumwa. Abonye umusirikari uvuga amabanga y'akazi wowe. Rugamba sinzi ngo twajya ahangaha inkotanyi zikaba zadutanga tanzi zabatanga tanzi nyine. Mukandi kanyu uti twari twarabohewe amaboko inyuma nta kundi twagombaga kubigenza twaratsinzwe. Kandi baranagufunze uwitwa ikitsu wowe n'abitwa basaba kunzi. Ibyo ntabwo bizi. None uyu munsi se muri mu biki muhitemo nk'uko mwamanitse amaboko muri 94 weza baragufunze bene wanyu baragufunze shuje yaragufunze Yuvenali Habyarimana na baserubuga bo ngabo birangira inkotanyi zigufunguye nzabikomereza hereka bikunanira kwiyakira ariko ariko aramanitse amaboko n'ubu rero amahirwe uracyayafite muzehe Emmanuel B mu general de brigade amahirwe uracyayafite imyaka 24 irashize uri mu Busuwisi nakugira inama yo gusaba imbabazi ukaza ugasazira mu gihugu cyawe. Warabyivugiye ko wiswe ikitso cy'inkotanyi kandi byarashobokaga pourquoi pas cyane ko ari n'umunyabyumba ugiye gukora amahano ya mabanga wari ufitanye n'inkotanyi kimwe n'abandi basirikari bagenzi bawe bazisanze birangira udashoboye kuyagumana birangira udashoboye kwiyakira ngo ukomezanye nazo nabo dore ko wageze naho ariko uzi ko mwibagirwa vuba yeza aho ubaye ministre w'ingabo z'u Rwanda exactement nuko bira byari bihagije kiriya ni igihango rero hanyuma ndagira nkubwire n'abandi bumvireho burya yutati igihango kiragusama muramenye ntimugakora amahano muramenye ni wowe mbwira General de brigade muze bemu Emmanuel Habyarimana ni wowe mbwira kiutatira igihango kiragusama kandi bizagukurikirana bizagukurikira uri mu Busuwisi aho uzaba uri hose bizagukurikirana wakoze amahano wamenye amabanga hanyuma rero nkubwire ngo ubwire kanyamibwa nasaga hutu muravugana rega tuba tubareba turabimenya biroroshye cyane kugira ngo tubimenye nkuko mu ndebe so bundi kuki tutihisha kuki bibabwira gutya atarijwe mwumva gusa munande ndabahanura byararangiye mwaratsinzwe ntimushubura ano kenka kuzongera kubura umutwe icyabafasha ni kimwe nuko mwakomeza mukamanika amaboko abatanye abigometse abiraritse abigangaritse bunkotanyi zarabatsinze mukavuga muti twari twaribeshye nimutubabarire tugaruke mu gihugu dusazire mu gihugu cyacu murashaka kuzisegura inzira nka mukuru wanyu se rukokoma niba ari byo mwahisemo nta kazi kanyu rwahete ariko mbabwire ngo si ubwa mbere si ubwa kabiri mbireka mbisubiremo
umugezi w'isuri urisiba nta ndurirwana n'ingoma nta rutuguru kura ngo rusumbi josi nyabarongo yifuyizanye mwishyiriye abasivili babagira amatorosho barabakoropesha barabagaragura babagaraguza gati murabinjiriza barabacuruza ubu ngubu bageze ni ba miliyaridi ni ba miliyoneri iyo bisambo bya Nahimana bantagarabo n'aba flora abo ngabo bari muri za Canada batunzwe n'amagambo none nawe baragufuye wowe muzehe sehe bemwe Emmanuel Habyarimana intambara ngo yukwakira ngo igice cya mbere cya kabiri cya gatatu ibyo se bimaze iki biragufasha iki se birafasha iki se abantu ngo wavuze ko utazajya umara isaha irenga kugira ngo nyine twaraha bem Emmanuel Habyarimana dore ndakuburi ndakugira inama ibyo bintu ushatse wabivamo niba ari ukugira ngo ubone uko YouTube igushajisha neza igushajisha nyine ubona icyo kwirirwa no kurarira kuruta ko wagaruka mu gihugu ugasaza neza hano mu Rwanda ubuse ndakurusha kumenya iby'u Rwanda umuntu nkawe General de Brigade umuntu wayoboye ingabo ijyo muba murimo bari ibiki Tshisekedi ngo arashaka kubazana niba uzaba treninga nimwe muzamutreninga nuko sagahutu intumwa za Tshisekedi muri Niger zagiye kurokita sagahutu ubwo izindi wenda ziri mu nzira zijya ipari kwa kureba kanyamibwa n'abandi izindi FDLR yo na ni bakuruve ni bari umuntu abe ndavuga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nabishwa bene n'abatoni we sawa gaho mugerageze gusa iyaba byashobokaga iyaba mutabwijaguraga gusa nka wa mwana uvugira ku yo yitumye mukaza n'uwo nguwo wigeze no gutukana nakuhora tukana ubu Tshisekedi niwe mvuga yabyakundaga rwose ngo twumve mwageze hano igoma cyangwa mwanyuzi Burundi Rwanda yishimiye uriya nawe byayobeye byananiye ariko mwabasaza mwe muri Xfari uzi ko nta kintu mwigeze maze kubona ko nta somo mwavanye mu mateka y'intambara mwarwanye kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi muri 1994 kugera uyu munsi ntacyo mwavanyemo kabisa abayivanyemo isomo rero cyangwa amasomo inkotanyi baracyahari ziracyahari bya bindi byose mwarutaga bya bindi ntagarutse kwicana kwanyu no gufungishanya n'ibiki byose nubwo muri banyamwanga iyo byavuye General Bem Emmanuel Habyarimana inkotanyi ntabwo izo zagufunguye sizo zakugize General de Brigade warangiza ugatangira gusuzugura nyakubahwa Paul Kagame nk'umugabo w'ikirenga w'ingabo akuyobora uyu munsi urimo uravuga ya ndungu urimo urabwejagura kuri zoomu naho ugeze YouTube Rahabim Academy ngaho nakubwiraga iki uwanjye ndamuhana yananira nkamufuka ngo ajya ku butegetsi ni umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo uwanjye ndamuhana yananira nkamushuka ngo tore ingoma wime ariko abanyarwanda kazi n'abanyarwanda abakunzi ba Rwanda Rugari TV reka mbibwirira ibanga riri muri ibingibi uyu musaza arimo gukora ni gahunda
ndavuga Emmanuel Habyarimana ni gahunda ziranyeho y'ubwesikoro ariko y'ubwesikoro y'ubutubuzi y'ubuteka mutwe yatojwe na Thomas Nahimana la habem niko shene yitwa la habem academia biya bisobanura ishuri academia ni academy academy la habem ni Habyarimana bem byo na buri wese yabyumva noneho kubera bya bindi yigishijwe na kirya gisambo gikuru Thomas Nahimana ngo byayipa ayipa yabaringa ngo ni ishuri cyangwa kirya barezi kimeze nyine nk'ibindi birya barezi bindi byingirwa guverinoma yo kuri zoom no kuvuga ngo ayipa kirya kitwa ayipa ishuri rya Nahimana ryo mu cyuka gusa Habyarimana nawe nibyo yakoze academy kuvuga ngo kugira ngo abantu baze kwiga ni kimwe na biriya nejo bundi nyine igisambo Thomas Nahimana yadukanye ngo kishuri ngo rya gisirikare ryo kuri zoom riyobowe kuri zoom na zoom undi Jacques Kanyamibwa mwabonye usigaye ati nkunda ashenge barababaje bateye agahinda nuko na bemu Habyarimana rero nicyo bisobanura academia ni ishuri no kugira ngo abantu arabigisha ikize amateka y'urugamba gusikiza kirimo nuko ndabisubiramo yavuze ibigwi by'inkotanyi yavuze ibigwi bya FPR n'ubugwari bwabo uko FPR yanyuraga isi yose ibihugu byose byari bishyigikiye uko Habyarimana yabanje kuvuga Juvenal yabanje kuvuga ko u Rwanda rwatewe n'abagande ariko bikaza kurangira isi yose imenye kandi yemeje inemeye ko ari abanyarwanda bamwe bavukijwe uburenganzira bwabo barwana na leta yabubambuye yabubavukije kandi bikarangira iyo leta n'ingabo zayo n'abasirikari bayo batsinzwe bakayabangira ingata abandi bakamanika amaboko uko niko kuri la habem academy komeza utubwire Emmanuel Habyarimana komeza ubwire ariko urabwira batabizi gusa nibyiza urimo uradufasha urimo urafasha abantu kwibuka yewe n'abari mu gihugu nyine babwire ahubwo ujye ubabwiza ukuri aho uzajya ubeshya zajya nkunyomoza kuko nubwo nari mutoya n'umusirikare mutoya ariko gisirikare ni hano uzabeshya nza kunyomoza rero ariko inama nabagira nakugira wa musaza we nawe wari umunabaye ba Kanyamibwa basaga hutu n'abandi nuko mwava muri ayo manjwe murimo mwakomeza gutsimbarara njye nkaba navuga ngo iyaba mwari abagabo ntabwo mwakabaye mutinda mwaza ya mwara abagabo mwari kubwira uriya mugabo upima ibiro 200 perezida wa Kongo muti urimo uradutindira reka tugende ubundi mukaza yaba rwose mwazaga ya mwari mugize vuba mukaza ubutumwa bukurikiraho ni mu kiganiro kindi.